Oya, ntago mbumva. Gogo go wacu, tumwakire n'amashyi menshi. Haleluya! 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 Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Niyo gushimwa kuko uwakoze neza n'ubundi arashimwa. Ariko mbere na mbere Imana niyo ya mbere, niyo ya mbere ngomba kuhereza n'icyubahiro. Ariko ubwanjye ntabwo naba mpagaze hano imbere yanyu. Sinari nzi ko nabo izi saha naba mpahagaze, ariko yo ntibyayitunguye, yari ibizi. Murakoze cyane. Ubwo ngubwo n'ubundi ngo aho kugira ngo unigwe n'ijambo wanigwa n'uwuri bwiye. Mu mibereho yanjye mu buzima busanzwe, amazina yanjye nitwa Musabyimana Gororiyoza, nkaba nturuka mu karere ka Rwamagana, umurenge ni uwa Fumbwe, intara ni iy'Iburasirazuba.